Wanjye ni. Ariko wowe kwa kundi amafaranga yawe yose usanga wayaguze imyenda, wayakoze iki, wayisizemo imisatsi, ntabwo uzi uburyo amafaranga avuna. Ngo nyine ntabwo duhomba, wishimiye ko duhomba. Ubu se ibi ni ibiki uba uzindutse unkorera? Ase tuza. Uri kumbabaza wowe, uyu mwana uri kumbabaza, ariko uri kumbabaza wabyo. Se waba wanyumvishe. Wowe uri muzima ariko we yapfuye. Nese wowe wapfuye? Wambwira ndi umugore wawe. None se Uzi ko mbwagira ndi umukozi wawe? Nese wageze aho nibagiwe icyo uri cyo? Ndabizi ko uri umugore wanjye. Ariko si wowe, ibintu nkorera urabona ari Ujye byo? kwandutisha televiziyo. Ntabwo nyikurutishije, ariko nawe jya ushyira mu gaciro. Ubu se si 400,000 iyi ngiyi? Ubu se none ndayafite? Ku buryo kumva agaciro k'ikintu ukoze utacyumva. Amafaranga ari kubona nyatoragura, amafaranga wumva ko ngenda ngaseka bakayamatura wese, ko ntajya mbona abo usekera ngo bayaguhe. Umva, ndabyutse ni mu gitondo, nshaka gukorera umugabo wanjye prank. Aracyaryamye, araryamye, nshaka kumukorera prank. Umva prank ngiye kumukorera, ibaze ko ngiye kumukorera prank tutarafata na breakfast. Dore kumukorera ino prank, akaranyica. Noneho mwereka ko televiziyo ye yamenetse, aranyica, aranyica. Ndi kumva ko atari bunyumve. Umva Vasu, wowe uritsimba inyuma y'amarido, sibyo? Aho ngaho inyuma, kubyo ko atari bubone, ntabwo azi ko waje, azi ko utaraza. Noneho turamwereka televiziyo yamenetse, turebere reaction ye. Yumva aranyica, aranyica. Vasu, wowe wihishe nakubona, umbabarire atabimenya. Okay, ubwo ngiye kuba nkoropa, ndaza kwigwisha. Uhita uyishyiramo nyine, numara kugwa uhita uyishyiramo. Ndahita nshyiramo ino foto. Uhita uvuza igihe. Baranyica. Wabonye agira umujinya. Baranyica. Uyishyiramo. Gutya si sawa? Ngiye kugwa gutya, mfite ubwoba ko ari budufate. Umva, mfite ubwoba ko dufata. Wowe imanukije, uretse imanuka gakeya. Ah, Noneho iyo nkoni uhita uyishinga muri televiziyo. Muri televiziyo. Nta kuntu se kano gatebe ka Kagwa nako. Gutya? Yishingamo gutya. Noneho nanjye njye ndyama hano iruhande. Tujya abantu tuvuze rwose. Televiziyo ngabonye. Tuvuze rwose. Basi ubwo ngiye kuvuza induru. Babe! Ah! Ndapfuye we! Ah! Ah! Baby! Ah! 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 Babe! Ndapfuye! Ngwino! Ngwino! Ayiwe, ndavunitse! Ah! Ngwino urebe! Ngwino ayiwe! Ayiwe, babe! Ambara vuba ariko, ubwo wundi pfa kwambara ibyo ubonye, shyiramo isume we. Ah! We, be waje koko? Mana we, ndavunitse! Bakuka ko se ubwo uri mu biki wowe? Nawe ngwino unabare. Eh! Ngwino we, ndavunitse we, ndavunitse, ndavunitse we. Chéri, ndapfuye! Ayiwe be, nabara, ndanyereye. Awe be, nabara, nabara. Bigenze bite se kandi? Ubaye iki none uyu munsi? Ndanyereye nyine, mpita ngwa hasi. Uranyereye? Nandi kuwisa ubona ko nandi gukora ko ubibona wowe. Umeze ute? Ndanyereye. Yego. Nyine mama. Nese ko mbona televiziyo wayimennye? Eh? Ko mbona televiziyo wayimennye, bigenze bite? Nawe. Ntabwo nabishakaga nuko. Televiziyo nayo iramenetse? Ntabwo nabishakaga be. Mana yanjye. Ntabwo nabishaka, please mpagurutsa, ndi kubabara, navunaguritse. Yesu we, mbega we, Yesu we. Ntawe koko. Umugongo nzawukira. Ayiwe. Ntawe. Ntabwo wakora ibintu utuje koko. Nerura rega. Nerura. Ayiwe. Wowe ntabwo wakora ibintu utuje, ibintu byawe byose ni ukwangiza. None se nabishakaga. Ayiwe. Umugongo we. Ryama aho ngaho. Mana yanjye. Be, sorry. Ubundi se bigenze bite? Nyine yewe, ko yamenetse cyane, ndanyereye. None se bigenze bite? Ndanyereye nyine ngo hasi. Ndanyereye. Ndanyereye be, use tujye kwa muganga. Nuko umugongo uravunitse pe, nta ndumva ari kuvunika. Ubwo se kwa muganga urumva biri ngombwa cyane? Atari ngombwa se, si ubuzima bwanjye se? Ntabwo uri kureba ko mbabaye? Televiziyo se ko ntacyo ivuzeho? Mwese televiziyo biranduta se, twagura n'indi ndi muzima. Ntabwo uzi ukuntu ndi kubabara. Nyine icara neza uruhuka, ariko rero ibintu byo kujya ukora ibintu nkaho udatekereza, ugasanga uramenagura ibintu, ntabwo ari sawa rwose. Natekereza ase ubwo impanuka ko ari impanuka, ninjye wihitiyemo kugwa nka ntuze, ninjye wishimiye ko tubura televiziyo man, kandi dufite n'abashyitsi. Ubu se kwiyimenya, abashyitsi benda kuza, barareba iki? Barareba iki? Ni ukuri. Ntabwo wari kuza ugakora amasuku utuje nta Birangwiririye nta n'umwe. Ase gute umuntu mukuru unyerera ahantu nk'aha? Mbwira ukuntu umuntu mukuru unyerera ahantu nk'aha, kundeba gutyo. None se urumva ntabishakaga njyewe? Ntabwo uzi ukuntu ndi kubabara. We, dukora Imana ya. Nese tubigenze, nese ubu ntabwo wanyihangana? Kubaba si dufite pomade hano mu nzu, uraza kuyisiga. Ikibabaje cyane ni Kwisiga iyi nta nubwo wamwanda se. Urikanda nyine. Umugongo, ukuguru, ayiwe, ahubwo. Mbese nta nubwo uri kugenda? Ya, ah, ndi kubabara, ndi Uretse nyine uretse nyine kubabaza. ngugororere. Ariko wowe Uretse nyine kugorora ngugororere. kugorora wowe wabikoze gake gake, ko wajya ugira None se urakira ubumuntu. gute n'ubu Wajya ugira utarakora? umuntu, uri kumbabaza, ariko Oya, nababaye tuza, we. uretse. Nababaye we, nababaye, none wowe uri kunkanga. Kora muvoma wana, none se ibyo ngibyo Kunkanga televiziyo byavamo? n'ukuntu nababaye. Oya, uretse tujye kwa muganga. Oya, kora muvoma, bino birashira, ni imitsi iba yikanga. Ubu ngubu uri sure ko Birashira ariko. ndi bukire? Urumva ariwe muntu wa mbere uguye Ndi hano? kubabara pe. Ese niwe muntu wa mbere ugize Ukuguru shock? Niko kwababaye cyane. Ese ko ufite umushaka uri kumbwira nabi? Umushase wiwe. Yego komana, se ubwo iyo ni televiziyo gusa iri gutuma uvuga nabi? None se Ibi barayitoragura? ngibi se ntabwo ari ibishaka. Barayitoragura, urimo urabizi. Ase nitwa None se televiziyo barazitoragura? Uzi amafaranga iba yarantwaye wowe? Ase ubwo televiziyo iruta ubuzima bwanjye? Ase ubwo wajya ureka. Ubuzima bwawe se ubaye iki? Niba imitsi yikanze ntabwo uza kumera neza. Ase ubwo ni imitsi gusa? Uzi ukuntu ndi kubabara umugongo, akuzi kuba ku makaro, noneho ngushije n'agatwe k'inyuma. None se ukuguru ko ntiwababaraga? Urumva bidakunze n'uwo mugongo turaturuka. N'ubu ndacyari kubabara cyane nuko nihanganye. Ndabona ufite umujinya. Ese Hindukira ubwo nyine nkwereke. Ese ukurankanda ufite umujinya ungana gutyo, waretse kugira umujinya? Ase ubwo koko wowe. Urareka ngo ukande cyane, ntabyo ushaka wowe. Ni ibintu uba uzindutse unkorera, ari byo ibintu uba uzindutse unkorera nibyo. Reba hano. Yesu, ninjye wishimiye ko duhomba nyine, ninjye wishimiye igihombo mu rugo rwanjye ni Ariko wowe ko wakunda amafaranga yawe yose, usanga wayaguze imyenda, wayakoze iki, wayisizemo imisatsi, ntabwo uzi uburyo amafaranga avuna. Ngo nyine ntabwo duhomba, wishimiye ko duhomba. Ubu se ibi ni ibiki uba uzindutse unkorera? Ubundi si ukoropesha itorosho, ubundi ni ngombwa? Ubundi uzana gute raclette Njye ku ntabwo makaro? nari nzi uko uteye gutya. Nyine ubundi uzana gute raclette ku Raclette se makaro? si ikorope nawe numva. Ku makaro se amakaro Ese si ureba n'itoro? Amakaro umuntu aca bugufi akayakoropa, ariko ubu se ntabwo ngewe njya nikoropera. Aho kugira umenere ibintu. Uzi ko ubizingira n'ikibazo cy'umugongo, noneho uri Genda. Aho kugira umenere ibintu, ujye umbwira nze nikorope. Noneho wese umugongo uhuhuka. Mbabara, genda uzane pomade. Pomade se? Ikihindukira gato nkwereke. Neza, urankandisha intoki gusa. Hindukira nyine, tuma umuntu abanza amenye uko Kubabara. Hindukira nyine se, hindukira. Ase ubwo urumva akantu gutya umuntu Ase agakiza? tuzi. Uri kumbabaza aho kugira umwana, uri kumbabaza, ariko uri kumbabaza wabyo. Ase wabaye Wanyumvishe? uretse. Ase wanyumvishe? Si ubuzima. Ni imitsi iba yikanze, ariko reka umuntu agira abanza ayimaseho gatoya. Jabesike, uri mubi, warahindutse. Abantu baba barabuze massage, we ndi kuyigukorera. Warahindutse. Ubu si ni massage, njyewe uri Ase kumbabaza, nta buretse. kintu uri kumfasha. Nibabariye, mbabariye gutya, uri kumvunagura kabiri. Wibabariye, wibabariye se byarangiye umeneye televiziyo. Ese ubwo uzanyura televiziyo umwaka wose? Uragumya uvuga televiziyo, televiziyo iyi ngiyi indusha agaciro njyewe. Yesu we! Televiziyo indusha agaciro. Uyimennye ubishaka se? Niba uvuga ngo ikurusha agaciro. Urumva nayimena mbishaka? None se gute uvuga ngo ikurusha Nahise gute uri agaciro? kuyindutisha nyine, ubu ntabwo. Wowe uri muzima, ariko we yapfuye. None se wowe wapfuye? Ubwo uravuze ngo nagapfuye, nanjye ugasanga ndapfuye, nayo yapfuye. Nyine iyo yapfuye, wowe uri muzima gute se? None se urumva ari umuntu muzima n'ikintu cyapfuye, icyo turi ni Reka nkubwire, warahindutse. Ubwo uburyo ukuri ufata umuntu nkanjye ukandutisha iyi ngiyi, njye sinayigura mbonye amafaranga. Yampereze, yampereze. Ndetse none nakubizi ndayafite. None se niba ntayo ufite, urarogotwa iki aho ngaho? Eh. None nakubizi ndayafite, wayimennye urangije, none nakubizi ndayafite. Kurogotwa wa mujinya rwose. Televiziyo. Aho mujinya. Umva wabwiye. Wagira ngo hari ikindi kintu twari turi gupfa kitari. Ase dupfa iki se? Ubu ngubu iki kintu iki si twa. Oya, televiziyo yanjye ntuyite ikintu, yarampenze. Ariko ntabwo uri kwita n'ukuntu nababaye wowe. None se urakira? None se uragira mbigenze bite? Njye hano ndi muganga se? Urumva kugwa ku makaro byoroshye. Njye hano ndi ndabanza ngure indi televiziyo mbone kukujyana kwa muganga. Urumva ubu nese nazabona gute televiziyo? Ubu se reba, okay, tubiganire, abashyitsi bagiye kuza. Ufite amafaranga yo guhita ugura indi televiziyo? Uziko nanjye narinze. Ntabwo nyifite none ahangaha nyine, nicyo ndi kukubaza, abashyitsi bagiye kuza. Nese abashyitsi ubundi ntabwo bakwicara batareba televiziyo gusa? Ntabwo Ase bo urumva inzu itarimo televiziyo bigenda bite? Nuko turabasobanura ko yamenye tuzi ubundi se ubu baracyaje, n'ukuntu nimereye nabi gusa ndabasha no kwicara ku bagani. Baracyaje se? Urahindura gahunda z'abantu ngo ni uko uvunitse? Nese njyewe si ndi ntabwo umuntu? uri ubuzima bwanjye se ubundi? Nese njye si ndi umuntu? Sinabakira? Sinabakira. Nanjye nabakira abantu nkababwira ko madamu arwaye aryamye, uraza kuburyama. Nimereye nabi, wigumya no kumvugisha ibintu byinshi, uri kwihutisha televiziyo gusa, ndakubonye. Sha, umva mbwire, ewe, nta nubwo yako, ubu iyi ni screen yose nyine igomba guhinduka. Nese ko nanjye hari ibyago bingwiririye. Ariko njye nibaza ukuntu ubundi ukoropesha raclette hari itorosho. Nyine nagira byose nabikoresha kuko rega usubiza uko ndwaye umugongo, none mukubise hasi. Imana yanjye sha, ndababaye, ndababaye, ndababaye. Oya, ziba. Yego. Urababaye, iyi nakubwihangana. Yego. Urababaye, urababaye, ubwo sibyo uzabivuga kugeza ryari? Ayiwe. Tega nyine ngo ufashe uryame. Umunsi wawe Ase ukuye tega. neza, si kuri kungurura nabi, unkurubana. Cyangwa nkwihorera uriyita. Yego, umva, n'ubundi reka kunyitaho n'uwo mujinya, byihorere ndi. Shyira hano amaguru. Yego. Ryama gutyo, gurura nyine. Oya, mbabara, ndi kubabara. Gorora, none se ubu uri kimwe? Ako se wari Nyine gorora. kubabaza. Gorora. Nayo ikibuga se sinavunitse, ariko wari se ubundi kwitwara gutyo, wowe kunyitwara gutyo. Imitsi yikanze ntabwo wavunitse. Nawe hari igihe bya Imitsi yikanze ntabwo wavunitse. Ubundi ibyo bintu urabyumva ryari? Urabizi neza ko ari imitsi yikanze. Ni Wowe uri imitsi dogiteri. yikanze Wowe uri nyine. dogiteri se wabirebye? Ngeze akaguru kavunitse. Wowe hano uri dogiteri. Gira gutya. Wowe uri dogiteri. Akaguru kavunitse urakareba ukakamenya. Ubwo buryamye ngo nyuma y'amasaha 2 uraza kumera neza. Come on. Twe nyine reka mborera. Ko wagira ngo ni urundi runtu ukubisemo, nta nubwo ari Ngiye raclette. kuborera hano, none se njye ndamanutse no hasi. Ubundi se ntabwo wabyumvishe? Sibyo ko ntabwo wari kubyumva, wari uri mu cyumba nyine. Ndamanutse no hasi, simenye n'ukuntu naguye, simenye ntabwo nari nzi ko yanamenetse. Si ubona ko nari, si ubibona wowe ko ari ukugwa? Urangurira indi. Ndayigura iki se? Mbabaye. Ibitari ibyo nawe uramara ukwezi utarya cyangwa urya ibitoki gusa. Ese ubwo nuko wambwira ndi umugore wawe? None se Uzi ko mwajya ndi umukozi wawe? Nese wagize ngo nibagiwe icyo uri cyo? Ndabizi ko uri umugore wanjye. Ariko si ibintu nkorera urabona ari Ujye byo? kwandutisha televiziyo. Ntabwo nyikurutishije, ariko nawe jya ushyira mu gaciro. Ubu se si 400,000 iyi ngiyi? Ubu se none ndayafite? Mwese 400 ntabwo twashaka. Nyine none aha ngaha ndayafite yo kugura indi? No si ngombwa tuyigure nonaha wowe. Ahe! Kuki utari kumva agaciro k'ibintu ariko? Mana yanjye, umva, ndabona wenda no kunkubita. Abagore, mana yanjye! Kubyo kumva agaciro k'ikintu ukoze utacyumva, ibyo bizana iki? Subiza, ibyo bizana iki? Nabikubwiye, nutangurira indi televiziyo, wahamagara nyoko, wahamagara so, wahamagara bene wanyu, icyo nshaka ni uko abashyitsi bagera hano wanzaniye televiziyo. Nawe ntabwo wambwira gutyo. Ntago? Ntabwo wambwira gutyo. Sawa, ubwo nibigera ariya amasaha ntayihari, amafaranga y'ukwezi Kuba yose mvunitse turayigura gutya nta mwanya. kintu bikubwiye kuba ameze gutya. Ntabwo uvunitse, ariko ni imitsi yikanze. Namugaye na, please. Uri kwimugaza. Please, ntabwo nimugaye. Uri kwimugaza. Please, wagwa hano ku makaro Mpabwo urebe ko ntaba ndi muzima. Ariko uri gutekereza. Toka wowe. Uri gutekereza ku buzima bwanjye nyine, uretse gukontororwa n'umujinya nyine, uretse gukontororwa n'umujinya, ntabwo uri Ase gutekereza ku wandetse? buzima bwanjye. Ntabwo watuma umuntu yitekerezaho. Yego ko mama. Ubuzima bwawe se sindi kubureba, hari ikibazo bufite? Yego ko, sawa. Urabona ndi impumyi ntari Gusa kukureba? uranyiyeretse. Ubifata uko ubishaka wanjye. Sawa, fasha njye kwiryamira mu buriri. Ntabwo se wakijyana Nese, kuryama mu buriri? Ndikukubwira ndi kubabara umugongo n'ukuguru kwavunitse, ndagenda gute? Cyangwa uzi uko bita? Urimo uricumbagirisha, ariko ushatse wahaguruka ukagenda. Impamvu uri kubivuga no kurakaye, se undi ko mbere utajyaga umujinya ungana gutyo, byagenda? Ziba ntagiraga umujinya se wigeze unkorera ibintu nk'ibi? Ko mbwira ngo ni inzibe, none se ibintu nk'ibisaga isida we ntabwo byakubaho? Wowe ntabwo ibi ngibi byakubaho, si ibintu bisanzwe? Telefone se ntiwayimena araga isida? Wari wabona nyimena se? Nese abo bibaho nyine nabi. Hari n'itase muri iyi nzu njye nari namena? Nese amatasi uhurira he nayo ko ari twe duhura nayo? Nese wari uri gukora penda ngo nawe ngo unyerere? Nese kunyerera ni ikosa ryanjye? Ni amakosa yawe nyine, wowe ukopesha rakerete ku makaro. Nese Ubwo rakete urumva niyo inyereje utekereza cyangwa ngo amakaro bitabere. niyo yanyereje? Nese iyo uba uciye bugufi uba waguye? Iyo uba wunamye uri gukoropa uba waguye? Ndakubwiye ko amakaro Ni bayakoropeshaho ibintu rakerete. biba biri bube. Numvaga umugongo bitameze neza, ndavuga ngo reka mfate itoroshi nshyire kuri rakirete ubundi nkorope nyine, sibyo? Ni ibintu biba biri bube, ntabwo isida nyine, ibintu biri bube ntabwo si ko bavuga ngo ari buve, ntabwo arara. Ntiwongere kunkoraho, mbabarira. Yego ko mama, ndabona utananyitayeho. Nese iyi ndayigurisha? Se bayo. Ndayijugunya? Ubuse ndakora iki? Harimo ibyumweru 2 maze hano mu nzu, hari n'ibyumweru 2 maze tuyiguze. We nta nubwo ushyira mu gaciro koko. Nese niba ubundi abagore niba abagore ari abo kubungabunga, Ariko se- wowe ukaba urusenya. Agisida, ariko se ndarusenya ubu televiziyo ni urugo, ntabwo twagura indi cyangwa None se tutayifite aya si 400 agiye? Tutayifite Amafaranga ari kubona nyatoragura, amafaranga wumva ko ngenda ngaseka bakayampa tu. Wese ko ntajya mbona abo usekera ngo bayagure. Yego ko. Cyangwa uzabaza abandi bagore hano hanze bafite abagabo badakora cyangwa badafite Nta nubwo amafaranga. witaye ku buzima bwawe. Ase ubuzima bwawe si ndi kubureba? Sawa. Nakubonye umeze neza, biha igihe urakira, simple. Sawa. Gusa urakoze nyine, nta kundi. Gusa icyo nakubwiye wacyumvishe. Nta mafaranga nabona kugurira televiziyo, mbabarira. Kandi umujinya nushira, ndabizi urambabarira. Nanjye sinjye ubwo se urumva njye nahitamo kwiyangiriza. Ngiye kongera guhuza nawe ni uko mbona indi Ariko se urumva njye nakiyangiriza? Bitari Ndayikura ibyo, hehe se? bitari Ariko se uri kumfata nk'umukozi wo mu rugo? Ntabwo wibagiwe ko ndi Please. umugore wawe nawe? Please. Uramara ukwezi. Nawe please. Amafaranga Ntabwo uteka amafaranga ari ubuzima kuba yo bwanjye. guhaha. Ndavunitse, ariko ubundi kugira ubumuntu, ndavunitse. Wowe uri kwivugishwa ibyo guhaha n'ibiki. Ubuki? Televiziyo iranduta. Ubuki? Ugira ubumuntu wowe. Ndetse sindi kukubona, arega uri muzima, nta kibazo ufite. Warahindutse, urimo ntabwo ndi bubabarira, ndi Reba hano. kubabara. Reka nyine turebe. Mbabarira ariko ndi Ndetse wowe utari kubabara. muzima. Ni muzima. Wowe nyine Ntabwo usanze ndyamye wowe hano ngo hasi? uhaguruke Mbabarira. turebe. Genda. Wowe ngo uhaguruke Imbere. turebe. Va imbere, genda. Ngo uhaguruke nyine genda. turebe. Niba televiziyo indusha agaciro, genda, genda, ndeka. Unyirakajeho. None Nyine unyirakajeho. hejuru y'ubuzima bwanjye wowe uri kumbwira ngo Ubuzima nta kibazo wagize, ni imitsi y'ikanda. Sawa. Unyirakajeho. Sawa. Jewe sureba gutyo ubigenje. Babara basi. Sureba televiziyo gutyo Ako imenetse. se wirakara, ako televiziyo indusha ubuzima, ako wikitwara gutyo, ko nkuzi utitwara gutyo ubundi. Kankwihorera. Ubu televiziyo Genda. indusha ubuzima. Nigendeye kwanza ibintu uri Reba, yari prank pe, yari prank. Reba hano, reba, televiziyo ni nzima wowe. Abagabo Reba. Basu simwemeje. Baramwemeje. Nta nubwo wambonaga mwana. Uretse ko wari witsimbye, ahubwo ngwino, ngwino, ngwino. Wabibonye, wabibonye? Umva, nta nubwo yakubonye, nta nubwo yari abyitayeho, yari yarakaye. Reba, ni prank, reba, reba, ni prank. Igendera umureke iyo televiziyo bariyo babana. Wa mugani be, ubundi nsobanura noneho sasa, nsobanura ukuntu televiziyo indusha agaciro, ukuntu urakara. Chérie, nawe ntukamenyerane gusa imikino nk'iyi ngiyi uzana mu warazana imikino mu nzu. Genda. Narakudunda, narakudunda. Wandunda ko hejuru ya televiziyo indusha agaciro njya nk'umugore. Ase nk'iyo upanze prank nk'ibomba Bana ubomba na ushaka ko ndi ngabana na reactinga televiziyo gute? ngere naho iwacu noneho. Oya chérie. Ngo sinzojya kurya, ngo sinzojya Ate nyine guhumeka. Nese si umujinya? Sinzojya gusura. Ni umujinya, ariko nawe ibintu wapanze ntabwo Saba imbabazi. Ahita akugurira agahene. Saba imbabazi, saba imbabazi. Nawe nsaba imbabazi, ariko nawe wandakaje. Yego. Vasi wa muginga. Yego. Ni ibintu biri gupanga we na madamu mushaka kuntesha umutwe. Shu, muri iki gitondo. Ako se si prank nyine? Reba kure reaction, nagira ngo ndebe reaction. My Ni nzima. Televiziyo ni nzima. Ni utwembe, yewe, ni utwembe do, ndakubonye. Ntabwo nari kubyakira. Sha be, ndakubonye, iriya Ariko reaction. be, nawe ntuzongere gupanga Ako prank. wari unyishe. Mbese ari televiziyo n'umugore wawe ukina? Yegora, ari televiziyo. Ntumbaze ubusa, bro. Oya, nanjye Ibigori sobanura byose nanjye wari banza ubiri inyuma. usobanure nose kuba biri None se, inyuma ari kuba televiziyo biri inyuma n'umugore. na reaction ugaragaje. Ambajije ngo ari televiziyo n'umugore, icyiza ni iki? Nyine kuki wari urakaye ngo ngiye ngo Dore ngo tuzajya ubwiza kuvugana ngo televiziyo? Oya, Dore ubwiza ndeka, sha. ndeka. Dore ubwiza sha, se Ndeka, mpobere. ariko urasebye. Mpobere, ndeka, mpobere, mpobere. Barakubonye, barakubonye, genda. Ntabyo kuguhobera. Mpobere Ntabwo pe. byahita biza nonaha n'ibintu nkorera. Reka ngumye nikoropere, kanikoropere nyine, please. Mwese ubwo Jya gukora douche. Igitondo ni uku Jya gitangiye. gukora douche, uze dufate breakfast. Nyine ni uku utangiye igitondo. Kandi ndamubonye, ariko ndakwemeje. Sha, be uretse ibintu nanjye nzabakorera uzambona. Shu, ndakwemeje. Nanjye Bam! Umva se, nzagupangira prank ndimo nafashe ihene ku ngufu. Yego, bagufunga. Aha. Si birangiye se? Yo. Wowe nzakwica. Basi ubwo ntibyarangiye ubundi. Umva, byararangiye. Byanarangiye n'ibyo. Umugabo turamubonye.